Ese wigeze wumva bavuga ko umuntu runaka ameze nka Joriji? Joriji Baneti yari muntu ki? Nimureke dukurikire inkuru ya Joriji Baneti maze turebe amasomo twayikuramo. Kera hariho umwana w'ikizeza akitwa Joriji Baneti. Umunsi umwe nyina amwohereza kumugurira inshinge mu isoko. Umwana aragenda, amaze kuzigura agaruka azifumbase mu gipfunsi. Ageze mu nzira abona inyoni yafashwe mu mushibuka iruhande rw'ikirundo cy'ibyatsi byumye. Ariyamira ati: "Yo, mbega inyoni nziza, kereka nyifashe." Agira za nshinge azishinga muri bya byatsi, yanga ko zimuza gukoresha amaboko yombi. Amaze gufata ya nyoni, agaruka gushaka inshinge muri bya byatsi. Atazibuze ga, arashaka, arashaka. Aho umugabo abona rumwe, izindi arazibura. Bigeze aho nk'aho yagatashye, aribwira ati: "Mama ndamuzi, arantunganya ndetse arankubita. Reka nshire ubute zishake, sinamukira." Dore rero nawe ngo yungutse ubwenge, ashinga ku byatsi abiye inkongi ngo aze gushakira inshinge mu ivu. Mbese ubwo yari kuzibona? Reka, ntiyari ikizeze, yari akabije. Nuko amaze guheba atayifashe mapfubyi. Nyina yumvise ubwo byagenze ararakara, niko kumubwira ati: "Wacyo ntazi we, imifungo ibiri y'inshinge niyo wagombye gushinga mu kirundo cy'ibyatsi? Wabaye wazitunga ku kuboko kw'ishati? Buh! Dore ndajya gutyarisha iyi suka cyangwa nayo uyite." Joriji isuka arayibatura, agenda yishimye kuko nyina atamukubise. Aho muzi uko yabigenje? Bamaze kumuryariza, umusa w'isuka yawushinze mu kuboko kw'ishati irashishimuka. Nyina amukubise amaso n'ishati yacitse, atera hejuru ati: "Wanjijiwe, urabona ngo urapfumura umwambaro wawe? Wabaye watwaraga iyo suka ku rutugu. Cyo najya gucyura ingurube iri hepfo hariya mu njumbure." Joriji agenda ubwo. Abonye ingurube yibuka ibitutsi bya nyina, niko kuyiterera ku rutugu. Ya ngurube igira ugutwi kwa Baneti irakuha. Noneho nyina amubonye induru ayiva ati: "Yuuu, wagipfuye, ingurube yarinze kuguca ugutwi ureba iki? Wabaye waza guyikurura inyuma yawe? Ntacyo uzimbarira, noneho ndahebye. Cyo nujya kwa Veronika gutira inkono yo guteka inyama." Joriji Banete yiruka ubwo no kwa Veronika mu gacyamo. Amaze gushyikira inkono, ashumika umugozi mu mukondo, agenda ayikurura inyuma ye. Hogi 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 hogi! Igikono nacyo kiramuhima, kigenda cyenda kumuca ibitsi inzira yose. Ageze mu irembo, nyina amukubise amaso ati: "Shyuu, Joriji we, nibakurekire inka mu zindi, nanjye nguriye inka. Ashwi, nayo ntuyigeshejeho. Nkuye y'amaso, sinzasubira kukwakura ejo ntaziruka ku gasozi kubera wowe." Nyamara nta mubyeyi ucika ku mwana we. Baca umugani ngo ubyaye ishyano araryonsa. Bwagiye kwira, nyina aramubwira ati: "Mwana wanjye, ni wowe mfite wenyine, ni wowe nkunda. Ntukababazwe n'uko ngutuka, ngira ngo uce akenge nk'abandi bana. None dore ngiye kugura umunyu n'urusenda byo gushyira mu nyama kugira ngo zize kuryoha, usigare uncaniye ndatebuka. Nubona inkono igiye gukama ntaraza, wongeremo utuzi dukeya. Uramenye ntushyiremo menshi ataza kubishya umufu." Nyina amaze kugenda, Joriji asigara ku nkono aho utagira umuriro, acucagira amazi make muri ya nkono. Bigeze ahagira inyota, nuko ajya kunywa divayi. Idebe rya divayi ryari riteretse ku gisanduku hamwe n'andi, rifungurirwa mu ndi ruhande rumwe. Amaze gufungura ngo anywe, yumva umuranga uratunguye. Ahaguruka bwangu, yibagirwa gusiga afunze rya debe, ajya gucurira amazi mabisi muri za nyama. Agarutse kunywa divayi, asanga yashyiriye hasi. Atera hejuru ati: "Ye baba we, noneho mama aranyica." Aratekereza ati: "Ibyiza ni ukubihisha." Nuko akurengera ku mufuka w'ifu, ayinyanyagiza mu kiziba cya ya divayi. Inkoko yarariraga imwikanze irakokoza. Anita yumvise ayibwirana umushinya ati: "Ceceka wa ndondogozi we, uramenya utaza kubibwira mama." Abaye ikibivuga ayitera bigeze umujugujugu w'umuhoro, ayigesa akajosi iracuranguka. Abonye ayishe arataka ati: "Ye baba we, noneho amagi azararirwa nande? Reka njye kuyararira mu kigwi cyayo." Nuko Baneta ajya kubunda hejuru y'amagi. Nyina arashyira araza: "Joriji, uri he?" "Ndi hano mpundikiye amagi kuko nishe ya nkoko." "Wishe ya nkoko? Wayihoye iki?" "Yashakaga kundega kuko nangije ifu." "Wangije ifu ute?" "Nayisutse mu kiziba cya divayi nari maze kumena." "Wamennye divayi yose yari mu idebe? Mbega igihu cya nyantango! Mana y'ijuru, none tugiye kuzamera dute? Dusigaye iheruheru, dusigaranye amaso yo kurira gusa, dupfuye rubi rumwe rw'imbwa zitungwa no kugondoza rubanda no kuyoboza amacuti." Nuko nyamugore asohoka arira ahetse amaboko. Joriji Baneta mwoma mu nyuma. Bwari imaze guhumana, umuntu yajya kurora undi akabanza gushishoza. Mbega Joriji, mbega Joriji, ya, ibi nibyo bya Joriji Baneti. Ese mubona hari amasomo twavana muri iyi nkuru? Mushobora kuyadusangiza muri comment. Niba utarakora subscribe, turakwinginze rwose ubikore. Ariko ntimugire ngo aha niho inkuru ya Joriji irangiriye. Mureke tuzasubire ubutaha tubagezeho igice cya kabiri cy'iyi nkuru.